mumuterure mumufashe mumuteruze ntaba mama bari hano basobanutse mwagiye guterura mwana Nijura vera baza murika kizu Vamo, urinde lowe Urinde daimon Urinde, shirahon mikrofone Urinde lowe Ndegu tegete fuga, urinde Nahere shimure wimana mura ya maguru Nahere shimure wimana muri yonda Ya Soka Mufatiji penye mumuchenye ze musengeri ma Jekete mosete Riboto fosui eba Tukese mutungi biganza hano Nguye muriro w'Imana Vamana naha Tono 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 Vamo, urinde daimon Ndegu tega tsefuga, urinde Vamo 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 Kufuimaye, vamo Vamo, urinde daimon Urinde daimon Ngezi mbaraka si imana, ya Ndegu tkite daimon Vamo, imbaraka za wazi tisaka chiro Vamo Ria mama seterebo Isa ni imbaraka Vamo you evil spirit. You evil spirit. I cast out in the name of Jesus. You evil spirit. Come here, man, Amos. Oye, man. Afite tatuaje ni hafite tatuaje ndi yinuko kuboko kwe yinuko kuboko ehina kurambure hano kurambure hano imana irambwiye satani yari yururiye muri zi tatuaje yashakaga kuzica ubuzima bw'uyu mwana agapfa ku munsi wo kuwa gatandatu uyu mwana bari baramaze kumwambura ubwenge mama nta bwenge yari agifite ibyo mvuga urabizi ndabizi nabibonaga uyu mwana bifuzaga kumugira kikirara akazagupfira ubusa nta kubera umwana mu rugo ngo kubera umwana muzima kuva uyu mwanya imana ibohoje uyu mwana dukomere imana amashime haleluya kereza y'amazi yanjye imana ibohoye uyu mwana kandi mukuyeho imbaraga mbi aya ni amazi ariko yasengewe akora icyo agomba gukora mu butwari nahawe ni yampamagaye aya mazi ahinduka amaraso ya Kristo indwara yose yari ni muri wowe ive ku buzima bwawe aya mazi anahagure ahanagura imyanda yose yari mu mubiri wawe uzakorera Imana Imana izakubakira urugo tuzanyureho mu muruho nk'uwo mama wawe yanyuzemo mu izina rya Yesu amen wayo mazi Ngayemazi imana ibohora ubuzima bwawe urakoze mana kubohoye ubuzima bwe amen yitwa nde Kereria Kereria ndeba hano komera imana amashi imana ibohoye cyane uvimbere nta kibazo ku kiganza cyawe Kereria
doba hano Yesu agukuye aho imbaraga mbi zari zaragushize ugende ukorera Imana uranyumva kerya ubuzima bwawe bwose bari bifuza kupfa Imana iragutabaye icyara neza mureke yicare Imana yamaze kumubohora mbega mwakomera Yesu amashe mureke ukuyeho ubumuga bwose bifuzaga kuba mugara rie bose kizimbaraga mu mubiri wawe riketele bose tangira ndeba hano imana yabaho ubuzima bwawe ngwino hano tangira utere intambwe yose arabaho ubuzima bwawe mbega wakomera yose amashiko ari gitangaza umwana wawe yo wongeye kubona ufata mikorofone humura shitse umutima hamwe urumva nezere mu mutima nezerewe cya yo keriya imana igukuye kure hari imbaraga z'umwijima zari zikurimo reba hano imana igusohoyemo uzakorera imana ubuzima bwawe uri muranyumva ibintu by'ubustari ugenda ubishyira iruhande Yesu niwe uzagutabara imigambi satani yari afite kwari ukwice kuwa gatandatu imana igukuyeho urupfu kuko uzakorera imana rambura ibiganza byawe uhereze imana icyubahiro dukomere Yesu amashyi menshi aho hagaruka ugiye kubyinira imana kuko ukubyinira imana ni kimana igiye kugukuraho imbaraga mbi zose uyu mwana ninde wowe wakoraritse ni wowe wabazanye mwereze mikorofone ntabwo ari wowe wanzanye ariko ni umuntu usengera hano ndumva nawe uhari yasigayemo akazi turakorana urabazi murakorana n'inshuti zanyu uyu mwana yari amaze igihe kingana iki ameze kuriya neza neza kuva uyu mwana wanyu imana irambwiye ngo imukijije imbaraga bahoraga bamwoherereza icya kabiri mukobwa ukunde gusenga wanyumvise ubuzima bwawe ubushire mu mana imana igukuyeho imbaraga z'umwijima tamba kujya kwicara aho wari wicaye imana ibuhora ubuzima bwawe genda wigenza mu izina rya Yesu mumureke arigenza mbega mwakomera Yesu amashimeje twongere dukomere Yesu amashyira apfuye akazuka mu izina rya Yesu imana uzayubahe iminsi yawe yo kubaho gukireje umwana uzayisenge uzubaha imana Yesu abe mu rugo rwawe nawe imana iguha umugisha kandi uzakomeza umubere inshuti nziza kadukomere Yesu amashyi meza abemera ko Yesu akiri umwami tumuramburira amaboko icyo imana yangana icyaha sema amen haleluya twongere twikirize ngo amen amen imana yanga icya imana ikunda abayikunda
ijambo ravuga ngo nkunda abanshaka kandi abanshaka numwete bazagira gute imana irambwe ngo kuvuye umunsi ukorera imana imana iragushaka wuzuye umwuka w'inyatsi muri ibi biganza mwohereze microphone vugane nawe ibyo ari ukuri wuzuye umwuka w'inyatsi ikintu cyose ugerageje ntikigukundira ntikiguhira mbonye hari ibintu umazemo iminsi kandi ndabona wagombaga kubigiramo amahirwe menshi ariko byarafiyarinze biranga yego mbonye uri umuntu ukunda kubona amafaranga ukayaplaningira ikintu wateganyije gukora bikarangira utanakigezeho kandi ntacyo utakoze ibyo rwose cyane imana ivuganye nanje ngo kuvuga umunsi n'umwuka w'inyatsi wagende na gukomeye imana ikuye mu biganza byawe amen icya kabiri mu minsi mikuru kuri noheli mbonye hari umuntu warugiye warugutumweho yaragiye kuza kurogera mu nzoga nibyo nukuri imana irambwiye uwo munsi uzifate hari umuntu uzaguhamagara ashaka ko musohokana mujyana ahantu ariko azaba afite misiyo yo kuguhitana kandi akoresheje inzoga imana irambwiye ngo kandi irashaka ukizwe ukorera imana papa ukunda imana ariko umutima wo gukumva wayikorera n'umutima wawe ukumva ntubishoboye nibyo rwose imana irambwiye ngo irashaka uyikora madamu arihe madamu ari mu rugo imana irambwiye ngo satani yaramaze iminsi aseseza umwuka w'ubukene mu rugo rwawe uwiteka akuyemo umwuka w'ubukene imana wowe wakabaye uri umukire ukomeye papa wakabaye uri umukire ukomeye ku rwego rwo hejuru ibyo rwose ariko ufite umudayimoni ugusoromaho amafaranga iyo ufite amafaranga ntiwayamara na kabiri umunsi ahubwo nibyo iyo utayafite nta kibazo uba ufite ariko iyo wayabonye ewana ugira ngo bameze nk'abakurasheho haleluya ibyo ari kumbyara byose niko bimeze ni kuri kandi hanyuma imana umva ukuntu imbwiye igufunguriye inzira zawe ugiye guhura n'abakire bafatika kandi bakugeza ku nzozi zawe kuva uyu munsi Yesu aragukijije mwese mutunge ibiganza hano uyu mwuka wakugendagaho Yesu awugukuyeho icya kabiri mbonye umugabo wawe ari mu kazi akora ibiki umusirikare imana irambwiye ngo imuzamuye mu rwego rwo hejuru mu buryo budasanzwe bi etalasifa kandi hari misheni imana imuhaye imana inetola azondalagayimo ozifani matiki imana irambwiye ngo melatone kasi imuzamuye mu rwego kandi hari inyenyeri witeka mushizeho ni kubita gavuza la lo sata la bo shelega kankubwire urababaye urarushe urara mu nzozi mbi ziteye ubwoba umwana ari he umwana ari hariya ngwino hano oh Yesu ashimwe mama karame ufite ikibazo cy'imyenda y'uyu mwana ndagifite ndagifite icya kabiri ubana nande ndibana umugabo yarantaye inshuro nyinshi mama urabwirirwa ukaburara cyane ndabona inzara mu rugo rwawe n'uyu mwanya tuvugana ndi kureba ahantu utekera mama ntabyo kurya ufite mu rugo ntabyo ntabyo hanyuma ibi bitanu ngiye kubiguhereza duhereza imana icyubahiro mu izina rya Yesu haleluya nayasize hesha aha
aya mafaranga bampaye nabwirije barayampereza umuntu yafashijwe arayanzanira imana irambye ngo ni nyakore mu mufuka nyaguhereze kugira ngo uyu mwana atazicwa n'inzara kandi nkimara kuyaguha ntuzongera kubura amafaranga mama wumvaga wakwiyahura wowe ubwawe gose byari byarandenze narabuze igisubizo ariko nza kumva yuko ngomba kuza gusenga naraye nanaguhamagaye ninjoro rwose numva byandenze n'umwana yaramaze kumbwira amagambo mabi cyane nigeze nkwitaba wanyitabye urambira ngo nze gusenga wambwiye ikibazo warufite nakubwiye ngo ndashaka ngo nsengere gutyo gusa urambira ngo nze gusenga mu gitondo ubwo rero byatumye kuko umwana yari yagiye kwa papa we ariko numvise amagambo ambwiye navuze niho yareka muzane kuko aya magambo yararimo ambwira numva gatari we uri kuyavuga njya kubwiye ngo iki nta kibazo bimbwire we yambwiye ya nyine yambwiye ngo ndi mbwakazi none harambwira ngo ngibyo wakoze bizagukoraho nawe reba umubyeyi nkuyo n'uruhinja nkuru n'inzara n'amagambo ameze gucyo ku mwana nkuyo nawe siwe nta bwenge bari baramaze kubutwara akira amafaranga akoze kuva uyu munsi ntuzongera kugira inzara mu rugo rwawe imana ivuganye nanjye ndi kubona n'ahantu uryama uryama ahantu habi cyane yesu agiye kuguha amaturo yo kuza uryamaho ikindi wibazaga ubuzima bw'uyu mwana yesu amuhaye ubwenge urabyumva sha ujye ukunda mama ngo tera haleluya haleluya ngaho saba mama imbabazi mbaba yakinjonje wakoze iki bamututse aguzongera mama umwana umubabarire na umubabariye numvaga rwose kandi n'imbaraga mbizari zimurimo nabibona nange nabyibajijeho amaze kugenda numva ko atari wari ari nk'ibintu byari birimo kumukoresha ntabwo azongera gusara ukundi yesu amukuyeho umwuka w'ubusazi ku izina ryande rya yesu ariga mu wa mbere imana imuhaye ubwenge uyazavamo umuntu ukomeye kandi nagira nkubwire ngo umuruho wanyuzemo imana igiye kugukuramo umwana akimara kukubwira aya magambo wumvishe muri wowe wapfuka ava kuri yesu numvise napfukama navuze ni ubundi bintu byo kuvuga ngo wenda kwiyahura byanjemo kera ariko noneho numvise bindenze nyine umugabo amaze kuntera agahinda numva yuko ngomba guhitamo inzira y'imana nkasenga nkumva ko imbere y'imana ariho umuntu abonera amahoro nta handi wabonera amahoro wowe ntugihemuka kandi ntukoze isoni habwikuza mana ya gukura ugenda ujye guhaha izakugirira neza haleluya kandi hari umuntu uzakugiriraho umugisha hari umuntu imana igiye kuzana mu minsi iri imbere mama azagukura muri ubwo buzima azakugurira sitoke y'ibyo kurya hari umuntu imana igiye gukoresha ni kuwiteka arimo kumbwira genda ujye kwicarira yesu aguha umugisha imana irambwiye wakoreye imana ariko umaze gukorera imana waraguye nibyo umaze gushaka iby'isi imana irambwiye ngo nta mahoro wigeze ubigiriramo ayo n'akazi wakoraga imana irambwiye ngo yakinjiyemo iragahombya uyu munsi ntabakiriye ukibona reka mbonye uri munsi y'imodoka nabonaga umeze nk'umuntu ukanika ariko abantu nabonaga bagusanga mbona bose baragusezeye bagiye ku bandi mu buzima busanzwe ukora iki mukanishi ukanika iki amakamyo amamodoka uyu munsi byarahagaze byose urabona izi ntoki zeruka gufata isipana abakanisha bazizemo urabona zeruka gufata isipana byaranze hari aho warunze ni ubwambere mbonya imana irambwiye ngo igiye kugusubiza mu kazi haleluya icyakabiri imana igiye kongera kuguhereza impano yo gusenga amen icyagatatu ndabona hari ikigeragezo kimaze imyaka myinshi mu rugo rwawe ndabona abarozi bafashe
madamu wawe ndabona yarari yihagaritsa ahantu ariko ahantu ameze nko hanze baragenda bafata ubutaka yaramaze kwihagarikaho barangije agiye mu gihe cy'imihango y'abamama mu gihe cy'uburumbuke cy'abamama ibihe wagiranye n'Imana Imana irabishaka amen tehe Imana icyubahiro cyaye pereza icyo kiganza cyawe Imana igiye kukuzanira amamodoka yo gukora amen ugiye kujya ubona ikiraka ku munsi wo kuwa gatatu ujye uribuka ufunge uze gusenga Imana uko ibiraka bigiye kukubana byinshi satani azajya gutega no kuwa gatatu amakamya byukiri wawe kugira ngo yakanike ujye uvuga ngo hari igihango nagiranye n'Imana cyo kuwa gatatu kuzajya njya gushaka iki Imana ntuzongera kubura akazi kuva uyu munsi ndi kwa Yehova umuhanuzi w'Imana bagakire mu izina rya Yesu komera Imana amashyi menshi cyane shimo cyane kandi ndayishimye genda ujya kwicara Imana iguhaye akazi turamburire Yesu icyubahiro dutere haleluya twongere tuzamure haleluya twongere tuzamure haleluya y'umutsinzi buriya Imana igikunda abagabo bamara amaje bakajya gusenga wowe wambaye ikoti rya kositimu ngwino hano nawe ninde wagutabara atari Yesu Yesu wenyine ninde wakuraritse wowe nkuze gusenga ase ni Uwiteka ni imbaraga z'Uwiteka zanzanye kuko n'urusengero ntiwari uruzi umvishe bari kuririmba ndazamuka umvishe bari kuririmba uraza urasenga nkurikije ububabare nari mfite ukurikije yegereza mikorofone kurikije ububabare nari mfite n'ibibazo nari mfite numvishe ngombye kuruhukira aho abantu bari gusenga nanjye ndazamuka ndasenga oh dukomere Imana amashyi ya murarisi papa reka tuganire yego yego Imana irambwiye uri kunyura mu mubabaro uteye ubwoba nibyo birumvikana Imana irambwiye kugeza uyu munsi nta nakazi ufite nta kazi mfite kuko n'imitejene narahinze iri ku buso uri kuri hegitari eshatu zagwaye bwarwanyira kadore yahinze imiteja yahinze imiteja iri kuri hegitari eshatu zose zigwaranyira kadore ntago nigeze ngeramo urumva kuntu satani ateza umwuka w'inyatse ndangije mfite ngwara n'amaso ibaze guhinga imiteja hegitari zigera kuri eshatu uyu munsi akababona nta kigenda kandi reka nkubwire ahantu utuye ndabona uri mu rugamba rutakoroheye hari urugamba rutoroshye uru rugamba ndimo kureba Imana irambwiye ngo niyo yagukuye hariya muri kaburimbo kuzana hano kugira ngo ibibazo byawe bikemuke kuko numvaga nta mutekano n'ubundi kuba mfite naruhukira aho bari gusenga mu nzu y'Imana gusa hari ikibazo rero ndi kureba gikomeye kurusha ibindi iki kibazo ndabona ufite ikibazo cy'ideni rikomeye ideni rirahari kuko urumva ntago nahinze ubuso bungana gutyo mu gihe ngeze cyo gusarura ntago nagombye kuba iri deni riragushavuje mu buryo buteye ubwoba rituma rigutuma urarudasinziriye bari kurara bari bambuye ndabona banke ufite ideni rya banke rirahari ndimo kureba nkabona uri kurara usengera amafaranga ibihumbi ijana ufite ideni ryangahe ni ibihumbi ijana biri kera Imana irambwiye ngo ijye kukwishyurira mu izina rya Yesu murakoze cyane icya kabiri urugo rwawe Imana ijye kurushyuramo amahoro murakoze ikindi cya gatatu Imana irambwiye ngo kubera ko wizeye Imana ko ari ijye kugutabara ikibazo cy'ayo maso Imana irayakijije mu izina rya Yesu irakoze cyane kaduhereze Imana icyubahiro ugende nugera mu rugo uzi gufata amasengesho y'iminsi gufata amasengesho y'iminsi naho ntarabikora ariko nabitangira nabigerageza ugende ufata amasengesho y'umunsi umwe ubwire Imana ngo Mana kuraho igisuzuguriro Imana irambwiye ngo igushije imvura mu myaka wahinze uzeza kandi uzasarura amafaranga menshi niko Uwiteka avuganye nawe Imana ijye kugukururaho igihombo uko niko Uwiteka avuze jya kwicara baduhereze Yesu icyubahiro umutware wawe ari he mama yagiye he
Ntawundi washatse. Naramushatse na muri minsi yaragiye. Mama. Imana irambiye. Satani yarakubabaje. Umutware wawe mu byukuri wamubuze wari umukunze. Yego. Umaze kumubura washatse undi mugabo. Umaze gushaka undi mugabo yakweretse urukundo mu mezi abiri. Ariko tageti y'icyo ari yifuza. Yabonye ntacyo ufite. Mama mbonya gusiga agusiga mu mubabaro uteye ubwoba. Imana irambiye ko kugeza n'uyu munsi. Inzira zawe zirafunze Satani yaguteje ubukene buteye ubwoba. Uretse kano gatatu wakabona yagira ngo ufite amafaranga. Ariko mu rugo hari ubukene n'inzara buteye ubwoba. Uwiteka Imana ya Abrahamu na Isaka. Irambiye ngo igukuyeho umwuka w'ubukene. Icya kabiri. Imana irambiye ngo ntacyo wari ufite cyo gukora Uwiteka guhaye akazi. Imana irongera irambwira ngo ninkubwire ngo honestide nta mwana wa uzandagara ku gasozi. Amina. Uwiteka arabarinze. Amina. Kandi Uwiteka ni ubigishije. Amina. Imana irambwiye ngo Imana itanze ubwenge ku bana bawe. Haleluya. Imana irambwiye ngo nimvugane nawe. Lela posite. Mama wumvaga uyirira, wumvaga wapfukava kuri Yesu. Kubera urugamba rw'ubuzima. Mbonye umugabo agiye kandi ntiyajyana kure yawe. Ari impande yade urumva igikomere mbonye umugabo agiye ariko ntiyajya kure yiwe ariko ntatahe mu rugo uyu munsi gendo za sarataha mu izina rya Yesu ngiye kumukura muri za karanda arimo mukure muri za derira arimo Yesu aravuze ngo agiye kumucura Imana yanze igikomere mu izina rya Yesu tohereza Yesu icyubahiro wapfuye akazu Kwirira mama Yesu aragukunda Iby'Imana ikora biradutangaza nta n'umwe abimenye ko ari kwicyonzi kw'Imana ishaka areza Marira uririye ku ruhimbi na ya nyuma Imana igukijije igisuzuguriro Imana iravuze ngo ntizemera kupfana umubabaro Ikimana igusaba no gukiranuka ugende wera imbuto zikwiriye abihanye ugende ukorera Imana amanywa yawe na nijoro amateka kuva mu bwana bwawe kugeza uyu munsi wahuye n'urugamba rw'ubuzima warashaririwe ndetse n'imiryango imera nk'ikujugunye uhagaze wenyine Abo wiringiraga bose barakwanze mama mu muryango. Nokwihagararaho gusa ariko ni genyene. Ariko reka nkubwire ikintu Imana igiye kugukora. Abakwanze bose bagiye kukugarukira. Amina. Kandi bose bazagushaka mu izina Yesu kaduhereze Yesu icyubahiro. Haleluya. Amina. Jya kwiyicarira. Hari abantu bazagaciro kukubiba mu nzu y'Imana. Iyo ubibye ntushobora kuba umukene. Genda Yesu arakubohoye. Imana iguhaye akazi gafatika. Ariko uzakubahema Imana. Imana ntizemera ko wandagara. Amen. Uwo mukobwa w'ibisuko. Imana inyeretse ikintu kimeze nka business. Ariko iyo business mbona Satani arayihombeje. Uri umuntu wakabaye ufite amafaranga mu buryo bukomeretse. Ndabizi. Ariko Satani ntiyifuza ko watera imbere. Niko bimeze. Icya kabiri hari umuntu watongereye avuga ko wowe Letitia utazigera wubakana gato. Ngo wuba kunezegwe kuko abandi banezegwe niko byagenze uyu mwanya mbonye wari wubatse ariko ikintu cyagusenyera urugo retitsi ni ikintu cyakwikubiseho mu bintu udatekereza icya kabiri imana irambwiye ngo wahuye n'urugamba ariko ugo rugamba wahuye nago igihe kirageze imana ikakomora amena imana irambwiye Ujya ugira umugisha wo guhura n'abantu bakakugiriye umumaro Satani akabyica finali. Uwiteka mpamagaye. Imana yampamagaye. Kugeza mu kwezi kwa kabiri. Yego. Kuyu mwaka tugiye kwinjiramo. Imana igiye kukubakira urugo zawe uri mu rugo rwawe. Haleluya! Uru rugo Imana igiye kukubakira. Ntabwo uzatura muri Afurika. Uzajya hanze ya Afurika. Bina tolesika. Ndabona hari umuntu murara mu chatting ariko ari hanze y'igihugu. Ari muri Amerika.
genda giye kukurongora giye kuza gutware niko Imana ivuze Bela hallelujah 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 genda ushake pasiporo kandi uzuba ku rugo rukomeye amena Imana izakugira umugore w'igitangaza mani yabwe icyubahiro nuko kuri wowe hariho umugisha w'inyenyeri uzakomera uzate umuntu uzubwe ngatangira mwikundisha uhakiri kare uzubwe ngatangira kugurira agafana kuko nawe uzajya wohereza amadolari amena kandi uzibuka ugitera umurimo w'Imana inkunga nukuri dore aha niho Imana igutabariye n'umuhigo nahize Imana igukuyeho igisuzuguro cy'abadayimoni mu izina rya nde amena icyubahiro ni cyawe Imana Tikala boni ya santo weni ya bani fosi eladra. Jende wite karagutabaye. Oh, arapfukamye desi. Wizeye Imana ko yagutabara. Yizeye. Provisoire irihe. Iri mu rugo. Iri mu rugo. Kuva uyu munsi. Umaze igihe kinini ushaka perime. Yego. Umaze igihe kingana gute? Kuva mu kwa mbere kugeza na nubu byaranze kandi uhora ukora Satani yaguteraga ubwo bugeze finali utsinzwe kangahe kabiri ufite gukora ryari kuri 13 z'uku kwezi yego Imana irambwe ngo kuboko kuwiteka kuzabana nawe amen haleluya icyakabiri Imana izagukorera ubukwe bw'igitangaza. Haleluya! Mu mujyanjye wanyu nta muntu uzakira nkawe. Yego. Nta muntu uzatunga amafaranga nkayo uzatunga. Haleluya! Ubuzima ubayemo urasuzuguritse cyane. Ariko mbonye Imana ya Abraham. Yego. Mbonye inuma nini. Igwa ku rutugu rwawe yego imaze kugwa ku rutugu rwawe Imana irambwira ngo igiye kuguha impano idasanzwe yego kandi hari benshi bazagukiriraho yego irambwira ngo nimara kukugirira neza tuzibagirwa Imana ntago nzibagirwa kuko mbonye Imana ikwambika impeta yego ku rutoki rurerure urunguru yego baza Imana ngo impeta umwambitse kuri urutoki niki Imana irambwira ngo isezeranye nawe yego kuzakurera Imana urumukira utari umukene haleluya genda ujya kwicara wete karakuzahura urakoze papa wowe umwana ari he takibaza icyari aho ngaho ari mu rugo afite imyaka ingahe imyaka Imana irambwiye nguri ya mwana wawe Imana imuhaye ubwenge mu izina rya Yesu. Kandi hari ikintu uri murasengera. Uwiteka agize atya. Agize nyuma y'iminsi 15 hari amashimwe uzaramburira Uwiteka. Uwiteka arambwiye ngo ukunde Yesu. Hari aho yagukuye habi hari hagoye. Komeza umwizere n'ahanda za hakugeza ibyo yakoze nibyo byari bikomeye akazi ku witeka karacyakomeje uwo mugabo wowe ndikureba wowe gukerwa oya iruha kabiri haguruka nkubwire kuva uyu munsi nta kibazo hagararaho nga kuva uyu munsi ubuzima urimo ni bubi witeka guhaye ubundi buzima kandi gutambira imana kwawe ntacyo witayo Imana irambwiye ngo ijuru riramanutse rikuye ubukene mu buzima bwawe Uwiteka guhaye akazi ibintu byo guhora upfundikanya ubuzima budasobanutse Imana irabikoropye igukoreye igitangaza tugiye gusenga Imana Yeah.
amahoro kandi ngo kandi nitwe bagiriwe yukwaho turu yahoro Yuko kusimba kwa chua Kugira kumana Kwa wana wani mani kia kusimba